Umva nkubwire, icara hano nkubwire. Bigenze gute? Nahise ubundi Ibyo ko wagiye oya, ugashaka. Ibyo wimbwira ngo wabuze akazi, wowe wombwira ngo wabuze akazi, n'ukuntu waje umbwira ngo wabonye akazi, n'ukuntu nakarikiriye ari amafaranga, ukambwira ko ari Mbese amafaranga hano tuyagira. ni iki ahubwo ko ndakubwira ati nawe wantera Oya, umukozi. Mbwira. Nohomba mu minota ingahe? Umva nkubwire Aya rero. mafaranga nayakarikiriye, ntagomba kubura. Ubwo rero uko bimeze kose, wakabura wakabona, aya mafaranga ategerezwa kuzaboneka ku kwezi. Mwaramutse cyangwa se mwiriwe, bivanye n'aho muherereye. Abakozi ba TV twongeye kubasuhuza. Tubabwira ati amahoro y'Imana abane namwe mwese aho muherereye. Hanyuma twongeye kuza, ni ka kazi ka minsi yose musanzwe mumenyereye. Nta kindi, twabasezeranyije yuko Imirasi TV tuzakomeza tubazanira ibyiza bitandukanye, ibiganiro, prank, inkuru, ibintu nk'ibyo nyine byose. Ariko uno munsi wa none ni ukwibaza ati nabazaniye iki? Nta kindi nabazaniye, ni prank. Murabizi yuko ubuheruka yankoreye prank irambabaza cyane. Noneho uno munsi nanjye naje gutekereza ati myishure ku byo yankoreye. Ewa, ngomba kumwishyura uko bimeze kose, ndamwishyura, nimba ari bumubite, nimba ari bungire iki, sinzi. Ariko ibyo yankoreye ntacyo, ntabwo yonkubita, icyo cyose ndacyizeye, ntacyo ari bunkore. Hanyuma ndakomeje kubiyegereza, nubwo ikirere kimeze nabi, gisa n'ikitameze neza, nta kundi nyine ni ukubyihanganira. Twebwe haba mu mvura turakora, habaye kugira ngo dukomeze tubagereze ibyiza. Abakozi b'Imirasi TV, nk'uko turabakunda, turanabazirikana kandi cyane. Rero mukomeze munkurikirane, mumbe hafi. Ewa, sinzi uko nubabwira, ariko mumbe hafi nuko sinzi icyo ari gukora. Hama ni ukwibaza ati iyo prank nabazaniye ni iyihe? Nta yindi, ngiye kumubesha yuko naronse akazi, numve uko abyifatamo, kandi mubwiye yuko naronse akazi k'amafaranga menshi, akazi k'umuriyoni. Nimara numva uko abyumva kandi uko abyifatamo, cyangwa se ayo mafaranga arayaheza, turahita izihe vision, apanga iki ayo mafaranga, numve manake igiharuro yahereza, kugira ngo nyine ndebe umugabo wanjye uko ateye, nimba agira vision nyine y'ejo hazaza y'urugo rwacu, cyangwa se ayatekereza nk'uko ni amafaranga atari makeya, ni amafaranga menshi. Mube mukurikirane, mumbe hafi, tubane muri byose. Hanyuma ngiye kumubwira yuko naronse akazi, nk'uko nabibabwiye, naronse akazi k'amafaranga menshi, ku miliyoni. Nambaza ngo se ako kazi ni akahe, ndamubwira yuko naronse akazi kuri YouTube channel y'umudiaspora. Hari amakuru meza afite kandi nyine yerekeye urugo rwacu, nk'uko wari ubivuze. Amakuru meza yerekeye urugo rwacu? Ngaho igiva kuri telefone tubanze N'ubundi ntabwo nyiriho. Cyangwa tuje mu nzu. Aya, hano niho heza hari akayaga. Ngahe mbwira, ndakumva. Kuranyumva? Ufite angahe kwanza? Amake. Amaki? Wumvise ngubwiye uko nguko mba nkubwiye iki? Amafaranga. Nese niki kindi nkubwiye? Nkubwiye amabuye se? Nkubwiye iki? None se ukuntu yaguha yakoresha iki? Oya nyine, basi kugira ngo ubwire izo nkuru, kandi abizi yuko ari nziza uzishimire. None izo nkuru waziranguye? Ah, sinaziranguye. None? Nyine mbwira. Mbwira, nimba wawucuruza izo Uransohokana? nkuru zikugurire, nawe ibintu byo kumbwira ngo ibiki Oya, n'ibiki. Sinancuruza nyine. Ngambwira nyine. Ni ukuri, mbwira, nta kibazo. Uransohokana? Uko se ntituri hanze? Oya, vana hanze. Ahubwo ndakwinjira. Oya, nyine uransohokana, unjana ahantu heza, kubera ni amakuru adasanzwe. Chérie, Kandi ni mbwira. ibintu byiza. Mbwira, hari ifaranga zanje Wabuze se amatsiko n'izawe? se? Aya, hari ifaranga zanje n'izawe, n'ubundi ntuzigwa nijoro zijya. Wozimpa niwe wozijya? Gute nunu? Ko ni Nari ngize izanje. ngo wemeye kuzimpa, nawe ngo wozimpa niwe wozijya. Ok, ntacyo, reka nemere ideni. Angahe ubwo ngubwo? Kuragurisha angahe? Ubu amakuru yanjye araheze man, nayibeye. Ah, nayibeye wayaranguye kwanza numve. Nayaranguriye kure, wambwira nyine. Ah, Ufite gute? gute? Urampa? Ushaka cash cyangwa ni ideni? Oya, nishaka ibideni nta kibazo, ariko n'ibideni sinzi uko uzonyishura. Oya, ntacyo, nibishakira ibideni. Nintakwishura uzosubirana amakuru yawe. Mbese wowe yasubirana gute nagakubwiye? Ninzaba ntakwishyura uzoyasubirane. Sawa, uremeye 100,000? Nemere ku mafaranga. Oya, para ku mufana, ibyo bintu kumva ari Mbwira chérie, none se amakuru y'urugo niyo hagurisha? Ariko wagiye umenya uko Nuko twabaye. nakuzaniye inkuru nziza, nawe ukwiye kumfata neza, ukemera ati Okay, ufate neza nguheke se. Hari ubwo nagufashe nabi? Yewe, ntabwo utagize ko nakira. Ngufatega neza. Okay. Hari igisigaye? Mbabazi nkubwire babe, ndabizi natitanje nicawe, sibyo? Cyane. Siko? Cyane. Hanyuma babe, amakuru nayo, naronse akazi. What? Naronse akazi, ndaronse akazi. Sha, iyi crise umuntu agiye kuba nk'uwikira. Nese ubwo ngubwo nije ngiye kumara crise kubera ko nakubwiye ko naronse akazi? None se Ariko ndazi. ntitwasezeranye kuvanga umutungo? Arabisezeranyije. Uzopokera amafaranga nimara unyime. Ntoya nakubwiye. Sinje uzoyajera, sinje umutwe kubwira w'urugo. yuko icanje aricyo cyawe. None se sinje umutwe w'urugo, sinje uzoza upokera unzanire? Kwanza umushahara nangahe? Banza umbwire kwanza. Hey. Mbwira chérie. Umva, naronse akazi kandi gakomeye, wandika amafaranga arenze, banza ubwire amatsiko. Amafaranga Ngahe. Kangatomboza. Ngahe gatombozi. Ayimbwira nawe. Ko nta kawe nako guteka icyapa. Iki? Nako guteka icyapa. Nguko icapati, nese ubwo icapati wampemba ngahe? Ntiwambwiye umubare. Nyine njye nakubwiye ko ari akazi keza kandi gakomeye kandi gahemba amafaranga menshi. Gakomeye. Nimara ngo icapati. Ubwo akazi keza gakomeye Umugore wawe ni wabaye akahe? umuyaya yo kujya gukora icapati. Uzi umuntu uzi gukora icapati muri Amerika ni Muri umukire. Amerika ho nta n'abagikora. Ahubwo baruvuze muri Kenya. Ntibabizi erega, bisaba minerval nyinshi. Ariko woga noba nakaronse muri Kenya nje ko bakora Ukaronse? icapati. Banza umbwiye, reka ntekereze. Ngatekereza umbwira ku kazi kariko. Si ubundi turanyereka bulletin yawe ngo ndebe ibyo wize. Wize ibijyanye n'iki? Njyewe nize medecine. Ntabwo ari byo nigiye rero, akazi naronse wowe akazi ko mu buzima busanzwe biterekeye. Erega twiga ibyo twiga ariko si byo tugira, si byo turonkaho akazi. Ubu nyine ubuzima bwaragoye, ni ugufata amata hose. Kandi ko nta kahe, kandi ibyo bintu wize ni iki? Urananiwe nyine. Ntako ndamenya, mbwira gusa, mbwira basi amafaranga akaguhemba. Amafaranga? Kazaguhemba. Boss wanjye yanyemereye. Urumva? Eh. Ntiwikange ubu utaranayakoraho, ariko njye maze kuyakoraho nk'uko ndarenze. Umugore waretse gusuzugura umuntu. Ndabona bibiri bibaye. Ni ayahe mafaranga None bibaye ibintu zo ku kurakarira. myaka mfite, ni ayahe mafaranga ntarakoraho? Ha? Basi nturakare. Nta kibazo, ndavuga. Nyine reka kurakara, ariko sinari nkubwiye nabi, n'ubundi uba utarayakoraho kuko ni Ndabivuga, menshi. Ndabizi n'ubundi iyo abagore baronse akazi, umugabo ari aho ngaho ari umushomeri, muba mushaka kumurira gusa. Oya, njye Amategeko yose sinashatse y'urugo ngo kukurira. muyategeke. Sinashatse kukurira, kurumva? Wapi, no kuri pe, urabizi Ndagukunda nyine kandi ndakubaha, naho nuronka akazi gahemba miliyoni ingahe, nayo bari miliyoni 10. Nambwira ku kazi, njyewe narambiwe umushahara nangahe? Akubwira rero amakuru nayo, twavuganye, wumvise ko nari muri salon nyine, naje mvuga kuri telefone, nibaze yuko wabyumvise. Bose twari ko tuvugana ni mu diaspora. Mu diaspora kandi bahemba neza bagica. Eh? Iyo ataguhindutse akaguhemba neza. Aho. None nitugira amahirwe uwo mu diaspora nyine akankorera umuti, ntabwo Azaguhemba mu idolari cyangwa mu marundi? Nje rero yanyemereye yuko azompemba mu marundi. Angahe? Ko nzi uko amarundi ntayabaho. None nje nakubwiye yuko ari amafaranga menshi, azompemba 1,000,000. Eh? 1,000,000 w'amarundi niyo mafaranga Ariko azompemba. ndakize kandi mwana wa, eh, ndumiwe niko muki. Ni 1,000,000 Cyangwa w'amarundi. wumvishije nabi, n'umuriyo umwe ujya w'iwacu wa ruguru bakaza bavuga ngo 1,000,000 muri umuriyo umwe wagura imbombo gusa. Umuriyo umwe uko Muri ni iki? Kongo iwacu umuriyo. Niki gihe ingorogoro? Oya, umuriyo yari inoti yanditseho e gusa, yanditseho rimwe. Ubwo iwacu Manake ubwo igihe cya Mobutu, igihe cya Mobutu. Wari umuriyoni, bawita ngo ni umuriyoni, ariko n'ejo bundi ntabwo ari igihe cya moto. Kandi wo muri Kongo bakawita umuriyoni. Umuriyoni umwe muri Kongo ukeza ugura imbongo. None niwe yakwemereye cyangwa ni umuriyoni uyu w'amarundi? Yanyemereye umuriyoni nyine w'amarundi, nawe urabyumva. Mupfana iki uwo muntu? Oya, ni umugenzi nyine yanyandikiye. Kandi ryari irya mbere anyandikiye. Ako ni akazi kiwe. Ngo yabonye ngo ndi umunyamakuru mwiza nyine, ibintu nawe nk'ibyo urabyumva, ngo nyine ngo actinga neza. Bimwe birenze nyine, arambwira ngo yarambonye. Urumva noneho akaza ansaba ngo nimba bikunda ngo uzoreke ngo gukorana n'umugabo wanjye. Ndambwira ati ibyo byose biratandukanye, njye sinoreka gukorana n'umugabo wanjye nk'uko iriya nawe urabyumva ni akazi ko gukorana n'umugabo. Ashaka kudutandukanya se? Uyumva si ukudutandukanya, ahubwo ako akazi umuntu kumva uwo nguwo atwifuriza ibyiza urugo rwacu. Uyu ntabwo umuntu wakubwira ngo ikibazo cyawe rero ni ukuzuremereza amagambo. Azubwira ko nta kahe kazi nyine uva nkubwira. Kumva yambwiye ati nabonye ukora neza ebana bimwe birenze, none nifuje yuko nguha akazi. Yambwira amafaranga, kurumva yuko atari amafaranga makeya. Banza ureke kurakara nawe. Uyu muntu numvisha atari seri. Banza umbwire aho kazi ngo ukore ibiki. Yambwiye ngo afite channel yiwe YouTube channel, akeneye yuko rero nzamubera umunyamakuru manake iyo mbikore uwa mbere umusponsor amenye byose ibikoresho n'ibyo azaguhemba wewe umukorere kuri YouTube. Manake nzezo umukorera kuri YouTube, kuri channel yo YouTube nyine. Urantege nimara iwe afite aba subscribers bangahe cyangwa ntaratangira niho mukiye kwita? Manake tugiye gutangira gusangiye yuko ibikoresho byose abifite. No mu gihe azoba yangura ibikoresho akanga kumbe nawe urabyumva tuzobikorera umuti. None se wowe ukumva ako kazi kadafatika? Ari seriye? Eba ari seriye, njye nk'uko twavuganye kandi yambwiye nyine ko yashatse. Nta avance yaguhaye? Nyine kumva yuko ari uko twavuganye, ahubwo wowe uzamubwire baby, ahubwo wowe ngene natekereje. Tutagiye muri byinshi, genda uzanire urupapuro hano, uzanire n'ikayi. Nyine nari nibyo kintu nari ngiye kukubwira utekereze. Noneho uwo miliyoni tuwukoresha iki? Buri kwezi cya mbere tuzubaka inzu mu kwezi kumwe cyane, tugomba kubaka inzu yacu. Ubwo rero banza ureke ibyo ni ibyanje, ibyo ni iby'umugabo n'uje ifaranga. Wowe genda uzanire urupapuro, ubwo umuntu ndebe uko ashobora. Oya nese umuntu azakorera urupapuro amafaranga. Okay, umugore ambwiye ko yabonye akazi k'umuriyoni ku kwezi. Imana yatwibutse, Imana yatwibutse vuba. So ubwo bivuze ko naje nyine umugabo ngomba gukora ibiharuro, ayo mafaranga nkayabarira yose ngaharura. Okay, nakuyemo depense zose ngaharura icyo ayo mafaranga agomba gukora nk'umuntu nyine ushinzwe inshingano z'umuryango, kuko abagore baza bica nabi. Nindangiza nyafate nyaharurire yose, ubwo uzomenye ko nzoza nyakoresha ku kwezi. Ndabizi ntaza nije uzoza uja kuyapokera cyangwa azoza yacisha ku mazina yanje uwo muntu, kuko jewe nawe tubumwe kandi arabizi. Uyu miliyoni uko ni ukuvuga ngo emiri ukwezi kugira iminsi 30, siko? Okay, mu nzu turacari babiri, nta mwana turagira. Reka mbe mfashe kwanza amwe nyareserve miliyoni. Okay, divise par 2 ndagira na preve par 9. Miliyoni divise par 2 urumva ndinjira na 5 350. Ubwo harasigara 150, harasigara 150. So iyi 150 tubibarire n'ibindi bintu by'imirire. Iyi 150 ndibaza ukwezi kuba gutobotse. Ubwo rero ahangaha nkaba nabitse 500. Iyi 500 yindi icyo izokora ni ukwienjoyinga totale yose ayo nakoresheje. Ibi ngibi se ubimenye? Jega nize maths nini cyane. Ni ukuvuga ngo Wize maths uyu se? ni wa miliyoni, urabona, uyu ni wa miliyoni wafashe ku kwezi, uyu ni wa miliyoni, urumva? Ubwo rero ni ukuvuga ngo iyi ni 30 jours. Ubundi bwo buzatangira ryari? Ni ukuvuga uku kwezi nibwo uzahita uyahembwa. Ah, abanza umbwire uko wakarikiye. So uyu ni wa miliyoni, uyu wa miliyoni, iyi ni iminsi 30. Naharuye uyu miliyoni ukuntu uzokora muri iyi 30 jours. Ubwo nabanje kudiviza na deux kuko turi babiri, ariko ni ukuvuga ngo cinq imwe ntitwara umwe ngo iyindi itwara uwundi. Muri uku kudiviza par deux, ibyo nashatse ni ukugira ngo tube dufasha aya tube tuyabitse aya 500, hanyuma dukoreshe aya 500 yandi asigaye. Aya ndaza kubwira icyo akora nyuma. Ubwo rero aya 500, iyi niyoga niyo yayo ya 500 na divisé na iyi 500, nabanje gukuramo inzu hariho noneho ayasigaye niyo yaya 150. Aya 150 niyo nashize mu bintu by'imirire, by'imboga n'ibindi bisa nk'ibyo. Hanyuma tukagaruka kuri iyi rero, iyi 500 yindi, hanyuma noneho tugakora na preuve par neuf, tukareba ko tubonamo n'imodoka. Urumva, preuve par neuf urayibuka cyangwa ibuze ikigoroba? Ah, nize ikigoroba, ni nk'aho nayibagiwe. Okay, zose ndabikwereka. Ahubwo ibyo bitekerezo byawe wagiye gutekereza by'ibyo kurya by'ibiki, nawe utumye umuntu batamuha akazi kandi bagakana kampaye. Taguha akazi, barakaguha kabiri. Bagakora. Ushaka kandi se ka kabiri? Ahubwo umpe nimero z'uwo muntu ari ejo azaza acisha. Azogucisha iki se? Umushahara wawe. Umva nkubwire amakuru, simvuye mu nzu. Mu nzu se niho wakorera? Ubu iyi nyine ari kuri telefone mu nzu, nta telefone wumvise bampamagaye. Subira gusha abana. Ahubwo ibi biharo byawe binofe uko niyo utekereza Ibi ibintu ngibi bizima ejo ugatekereza. uzobifotokopesha ubibike. Uzobike Banza fotokopi. untegere nkubwire. Ngaho mbwira. Cyo kurantera umujinya. Mbwiraga bose niwe uzohembwaga, eh? Ubu ngiye Utaza gutegeka. mbwira. Icyakoze nta nako nabonye. Ntaki. None se uko waje kundebana ibi byose niwo biteye gutuma Reka izo banyima akazi? Blague nje ntuzanire blague. Ngira narakubwiye kuva kera uko ntazankina. Nanjye sinariko nkina, ariko ibitekerezo byawe bipfuye nabi byo kujya gukarikiye kwinjoyinga gusa no kwishyura inzu nibyo byatumye umuntu abura akazi. Byatumye ubura akazi? Icyo ni ikihe gifaransa? Umva rero uko bimeze, nta kazi. Ntugire uko nafashe uyu mwanya wose nta ku bintu byanje ndi gukarikira ibiharuro umutwaro ugiye gusara. Usubira ntukaze uzanaho ibintu z'ubujajwa nk'ibyo. Igirayo, ntukaze uzana ibintu z'ubujajwa. None nkubwiye yuko nabonye akazi, nkabwira yuko nta kazi nabonye, ubu ndahora batse wambaye ati byagenze gute? None se ako kazi kabuze mu bigenze gute? Bigenze gute? Ese ubundi Ibyo ko wagiye oya, ibyo ugashaka? Ibyo wimbwira ngo wabuze akazi, wowe umbwira ngo wabuze akazi, n'ukuntu waje umbwira ngo wabonye akazi, n'ukuntu nakarikiriye ari amafaranga, ukambwira ko ari None se amafaranga hano tuyagira. Niki ahubwo ko ndabwira ati nawe wanteye Oya. umukozi. Mbwira, nohomba mu minota ingahe? Umva nkubwire Aya rero. mafaranga nayakarikiriye, ntagomba kubura. Ubwo rero uko bimeze kose, wakabura wakabona, aya mafaranga ategerezwa kuza aboneka ku kwezi. Eh, si amazi abona miliyoni ku kwezi nkaba nzi kugurisha. Ah, wambwiye ngo iki? Tunkinisha wa mugore. Nyine kari akazi. Oya, gendera, tunkinisha. Ibi bintu uri kuzana ibi ni iby'ubwana. Ntugomba kuza kubesha umuntu mukuru nkaje ngo umbwire ibyo bintu. Reba umwanya mfashe ndi gukarikira, reba ibiharuro Yego. nakoze. Umva, nakubwiye ngo ibi biharuro byawe byose. Ntidukine, ntidukine, kandi ntuze kumbwira ko aya mafaranga abuze ku kwezi ataboneka. Nyine basiseka kurumva nimara nkubwire. Okay, umbwire aho azava ariko. Aho zava sizavaye kandi nakubwiye ko nta kazi nabuze. Mbwira aho aya mafaranga ategerezwa kuboneka. Icyo cyo nakivivuye, ntabwo Ntacyo. agomba Nakubwiye ngo nkaba nkugurishije ntuzoyabona. Ngurisha kuri hano ko je nugura umuriyoni. Numva nkubwire basi ingene byagenze, kurumva, tega amatwi. Noneho ingene byagenze, umuntu wanyemera akazi, urumva, twaje kuvugana, arangiza bikambwira ibintu byose kandi birumvikana, nawe uzumvise wowe uzumva. Arambwira ngo ibintu byo gutangira nyine YouTube cyangwa ngo ni ibintu bigoye, ni ibintu bisaba nyine. Ubushobozi nawe urabyumva, ngo bisaba umutahe utari mutoya nyine, ngo abanze agende yiteguye, kandi ngo noneho we n'amafaranga yanyemereye kumpemba nyine, ngo n'amafaranga yanyemereye kumpemba ngo ni menshi, ngo none. Mbese uwo muntu ariko gukinisha mu mutwe? Ntabwo ariko nkinisha. Umva nyine nkubwire impamvu atari ko nkinisha. Iwe ngingana yari yabikoze, ngo iwe yari azi ngo amafaranga si menshi, ariko ngo yaje kubisubiramo, ngo asanga ngo ni ibintu bigoye. Mbese abantu bo kwinjira mu bintu batazi, uko ibyo bintu yari yabigiyemo atabizi. None niba nyine yumva ati uyu nguyu afite YouTube channel, uyu nguyu yarayifite nyine nguko, kandi nanakubwiye ko yari yanyizeye, nabonye ko ndi umunyamakuru mwiza nshobora kumutereza. None se waretse ibyo bintu byo kurakara? Yambwiye yuko agiye kubitekerezaho nyuma y'amezi 3. Uwo ni umu escrow. Oya, Ntugasubire no kumwizera n'undi wese. Ndamwizeye cyane kuko akunda ibintu byo gukora. Hari ubyanga se? Oya, hariho batabikunda, bataza batekereza kuri vision. Numva nkubwire, we yambaye icyizere, yambwiye ati nyuma y'amezi 3 azubwira. Y'amezi 3. None se Mwayishime baseke. wamubwiye akaba aguhaye ayo ngayo y'amezi 3? Kandi agiye noneho gushaka ifaranga zikwiye kugira ngo tuzotange neza, kandi kugira ngo N'abaguhaye izo tuzamuke. ngizo, umuntu yakarikiye umutwe wamuriye, izo zose ukuntu biri. Cameraman, urakoze cyane. Ntabwo Urankubita hasi. Ntukaze unkinishe bigeze aho ngaho ku buryo uzana n'abakamerameni, umuntu w'umugabo ugenda ugahemba ibyo binyoma byose. Nkubwire. Genda iriya. Umva nyine nkubwire, ntabwo uri umuntu w'umusaza, kandi nawe urumva Ibi nyine. bintu narabikubujije, sinabikubujije? Ariko ibyo bintu mbega kurumva. Uragiye uzanye. Nta kazi naronse n'uwo bose ndi kubwira nawe n'amezi 3 ntayo. None niki wari ugamije? Gusa nyamara nawe wari ufite ibibazo bitari byo, nawe ukajya ukora. Umva nkubwire, icara hano nkubwire. Nshimiye mwese abakurikiranye prank kugeza ku mwanzuro, kugeza ku mwisho. Ntabwo mwabonye uko umugabo wanjye byagenze, ariko ntacyo, ndamwizeye cyane yuko ari bumbabarire. Cameraman, wakoze cyane kumba hafi, ugakomeza kumfatira amashusho yose, ndakwizeye yuko wabikoze neza.